rimwe na rimwe hari abantu bagera mu ngo bikababera intambara ku buryo bifuza bakavuga ngo icyansubiza ubukumi ntabwo nazongera gushaka cyansubiza ubusore nkongera nkaba umusore ntabwo nakongera gushaka aho umuntu amara gushyingirwa yamara kugira amahirwe yo kugira umufasha abonye bikarangira atangiye gutekereza ariko yihenze nta rugo rwo hagati rubaho iyo urugo rutari rwiza urugo ruba ari rubi burya uzi ko ushobora kugira inshuti ikamenya ibyo mu nzu yanyu kimwe n'umuvandimwe muvukana mu maraso cyane rwose birashoboka aba rero nabo nabagize umuryango ntabwo umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore n'abana gusa muvandimwe uduteze amatwi ndetse ukaba unadukurikiye reka tukwakire kandi tubashimire uburyo muhora mudukurikira ndetse mukanabitwereka Imana ibaho umugisha muri kumwe na bene so rero gye ni Nzovu y'Imirindi Emmanuel ndetse nk'uko bisanzwe turi kumwe na mugenzi wacu Byiringiro Simeon Simeon reka twizere ko uyu munsi wagenze neza Ni umunsi mwiza cyane Imana dukora ibikomeye kandi turishimye. Amen. Amen. Nawe ndizera wagenze neza. Natwe nanjye wagenze neza. Ndimo ndashima Imana. Amen, amen. Reka rero mbere yo kubabwira icyo tugiye kwiga, tubanze dusenge Imana. Uhoraho nyir'ubutware, nyir'ubushobozi, Imana ikomeye tuyarengeho mu ijuru. Imana yaremye ibigaragarira amaso y'abantu n'ibitagaragara. Izina ryawe rikuru rihabwa icyubahiro. Duciye bugufi imbere yawe kugira ngo umutanga bugingo wowe ushyirwe hejuru. Turakuraritse muri uyu mwanya tugiye kwiga kugira ngo tubere umujyanama ukomeye kandi utwagure intekerezo umutanga bugingo abadukurikiye kimwe natwe twese uduha umugisha wawe tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Simo tugiye kwiga icyigisho ntekereze ari cyisho tugiye kwiga bwa mbere ariko wakimenyesha abadukurikiye kuri Marayika Wound TV murakoze cyane nkuko twari tumaze kubibabwira ko ari icyigisho tugiye kwiga wenda kidasanzwe gica hano tumaze iminsi twiga ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato ariko ni byiza ko n'ibindi byigisho nabyo tugenda tubikora nkuko Imana izagenda idushoboza icyigisho tugiye kwiga rero ni icyigisho cy'umuryango cyigisho cy'umuryango tugiye kwiga kandi ntekereza ko kizafasha kandi kikanezeza buri muntu wese kuko ibyo dukora byose tubikorera mu muryango niko biri urakoze cyane nshuti muvandimwe udukurikiye kuri Marayika Wound TV nkuko mubyumvise tugiye kwigera hamwe icyigisho cy'umuryango ni icyigisho cyiza cyane akenshi nkuko wari umaze kubigarukaho iyo twumvise umuryango twumva ari ahantu heza hagakwiye kuba ari heza hagakwiye kuba ari heza kandi twese dukomoka mu miryango cyane rwose ngira ngo abantu benshi wenda bitewe n'uburyo isi igenda yangiza ibintu biragoye ko twavuga ko abantu bose bataha mu miryango ariko nituza kureba abagize umuryango wasanga abantu bose bataha mu muryango reka rero dushimira Imana yashyizeho umuryango amen rwose ni ugushima Imana kuko nkuko namaze kubivuga twese turabizi ibintu byose dukora ibyo dushaka gukemura tubikemura mu muryango niyo yaba atari wa muryango wenda turaza kubireba niyo yaba atari wa muryango wawe wa hafi n'umuryango mugari uzasanga byose byitwa umuryango kandi uzasanga ari iby'agaciro k'umuryango nyine Imana yabyitegereje ikabona ko wari ukwiriye kubaho urakoze cyane rero umuryango ntabwo wapfuye kubaho gusa kimwe nk'uko n'ibindi twagiye tubibona byaremwe n'Imana twasanze n'abantu barimo yego kandi abo bantu tubona ko ishingiro ry'umuryango utuye muri iyi si ari Adamu ndetse na Eva ni muri ubwo buryo tubona yuko umuryango nawo wabayeho kubw'umugambi w'Imana bitabayeho kubw'impanuka yego niko bimeze rwose wenda turakomeza kubyitegereza nk'uko Imana ibuze kudufasha yego urakoze cyane nshuti muvandimwe udukurikiye kuri Marayika Wound TV reka turebe inkomoko y'umuryango nk'uko tubibona mu itangiriro mu gice cyaho cya mbere umurongo wa 26 turageza ku murongo ukurikira hepfo baratubwiye ngo igice ni cya mbere umurongo wa 26
Imana iravuga iti tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose 27 Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye 28 Imana ibaho umugisha Imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi mwimenyereze ibiyirimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi Imana yacu yahabwa icyubahiro Amen Aha turahabona umugambi ukomeye w'Imana wo kurema umuntu kandi nkuko dukunda akenshi kubigarukaho muri kurema umuntu tubona Adamu ndetse tukanabona na Eva umurongo unakunda cyane waravuze ngo Imana umurongo wa 27 Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye hari gihe abantu bibwira yuko Adamu ari we waremwe mu ishusho y'Imana hanyuma Eva akaremwa mu ishusho y'umugabo nyamara ntabwo ariko bimeze Bibiliya tubwiye ngo umugabo n'umugore niko yabaremye ite mu ishusho yayo Imana ihabwa icyubahiro ngaha inkomoko y'umuryango tubona kandi igizwe n'umugabo ndetse n'umugore urakoze cyane hari n'ikindi kintu dukunze kwitiranya bakubaza ngo mbese umuryango ugizwe n'abantu bangana iki bangahe umuntu akavuga ati yegizwe n'umugabo n'umugore yaba adashyize habana agahita yumva ntago umuryango wuzuye ariko siko biri Imana ijya kurema yaremye umugabo n'umugore kandi abo ngo ni bo bagize umuryango Imana yishimiraga na n'uyu munsi none birashoboka yuko byagenda neza abantu bakagira umugisha ubundi abana ni umugisha ukomotse ku Uwiteka niko ibyanditswe byarabivuga abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka nyine hahirwa ufite ikirimba kibuzuye bivuze ngo ni byiza yuko Imana igize ugize amahirwe ababana bakaboneka n'umugisha uba wungutse ariko umugabo n'umugore nibo bagize umuryango Imana yaremye niba wenda utaragize amahirwe uko ubafite ntabwo bivuze ko umuryango wawe ucagase uruzuye ahubwo Imana nitanga umugisha w'abana azaba ari ikiyongereye yego burya abana sume bakomoje ku kintu gikomeye ndetse gikunda no gusenya imiryango cyangwa bikabuzanamo umwuka mubi yego igihe cyose abana batavutse mu muryango ariko nkuko tubona ubutunzi yaba amafaranga yaba amatungo cyangwa n'ibindi ni nako tubona n'abana yego ibyo bintu tubihabwa n'Uwiteka kuwiteka mu byigisho bigendanye no gutanga Imana harabwiye Abisirayeli ngo nugira mu gihugu nasezeraniye basogokuruza kuzabamo ukaba umaze guhinga ukaba umaze kweza cyangwa se ukanarya nibyo utahinze ko ari nibyo bagombaga gusangamo umaze kubona ibiguhagije byose ntuzibwira uti imbaraga zanjye nizo zibimpesheje ahubwo uzibuke Uwiteka yuko ari we ubiguhesheje uzibuka Uwiteka yuko arabiguhesheje ibi ni ibindi ni kimwe rero n'abana burya nawo ni umugisha ukomoka ku Uwiteka rero tubabonye ni amahirwe kimwe n'uko tubonye ubwo butunzi nabwo tubishimira Imana ariko bitanabonetse umuryango wari ukwiye gukomeza ari umuryango kandi wuzuye kuko niko tubibona Imana yaremye umugabo n'umugore irangira bwa ngo mutware nyuma yo gutwara kandi mubyare mwororoke mugwire iki mugwire isi kandi babibwirwa ari bombi nk'umuryango rwose wari wuzuye cyane rwose rero nk'uko rumaze kubivuga ntabwo ari ikintu cyagikwire gutuma abantu basenya buriya Aburahamu kwihangana kwe nubwo byageze inyuma agasana ucitse intege ariko byarangiye atsinze wa muryango uburagutse tubona ba Zakariya banezezwaga n'umuryango wubatse Imana igahebahereza ba Yohana rero nta mpamvu yo kugira ngo ducibwe intege nuko tutabyaye icyangombwa nuko umugabo n'umugore baba hari Imana yaba yamaze kubaka umuryango urakoze cyane reka nanone dukomeze dusoma ibyanditswe byera ku nkomoko y'umuryango cyane ko ari ikintu gikwiye kutunezeza burya iyo abantu batazi inkomoko yabo nacyo aba ari ikindi kibazo kandi aba ari ikibazo gikomeye rimwe na rimwe burya ni naho n'abantu bagera kubera ko bumva bari bonyine
batazi inkomoko yabo ibibazo byabarenga ntibagire uburyo babikemuramo neza ndetse bamwe bagafata icyemezo navuga ko ari icyemezo kigayitse cyo kwiyahura hano mu gice cya kabiri igice cya kabiri cy'igitabo cy'itangiriro baratubwiye ngo mu murongo wa 18 ugakomeza ngo Imana irema Eva ntiwadufasha kuhasoma kugeza ku murongo iza ku murongo wa 24 haravuga ngo Imana irema Eva murongo wa 18 kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yari ataraboneka Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo 24 nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe amen aha naho birumvikana n'amagambo akomeye cyane mu byigisho y'ishuri ryo ku isabato twize muri iki gihembwe haraho twagarutse kwirema isabato n'irema kimwe n'inkomoko y'umuntu haraho twasanze yuko kuremwa kwa Eva kongereye agaciro gakomeye cyane icyumweru cyo kurema ku buryo tubona Eva nk'impano ikomeye yari ihawe umuntu ari we Adamu iyo mpano yo yabaye ikintu gikomeye cyane muri icyo cyumweru cyo kurema hari igihe abantu bagira ingorane zo kubona abo bashakanye nk'ibibazo ariko katanga ka mbere Imana yari yatanze iyo mpano nk'ikintu cyiza cyane buryo umugabo yarakwiye kuba ikintu cyiza cyane ku mugore umugore kandi yarakwiye kuba ikintu gukoresha ikintu nta rindi jambo twabona twakoresha ariko be kumva ko umuntu tumuhanyije n'ikintu gusa nuko nta bundi buryo twakoresha mu magambo akwiriye mu gaciro kayo ariko umugore yarakwiye kuba ari ikintu cy'agaciro mu maso y'Imana kuko tubona aba bantu yaba umugabo yaba umugore aba n'impano ikomeye y'Imana mu yandi magambo kubana kw'aba bantu ntabwo byari kwiye kuba kwihambiraho ibisaso ahubwo bari bakwiye kumva ari umugisha bahawe n'Uwiteka cyane rwose erega nta mpamvu Adamu atagomba kwishima kuko mu kwita amazina yaramaze kwitegereza ukuntu buri kimwe mu nyamaswa Imana yari yaremye yabonaga bibiri nawe yibazaga ukuntu ari kubona buri kimwe kiri kumwe n'icyacyo ariko akabasigaye wenyine ntabwo byashoboraga kuba yaba impano y'agaciro gake kandi yarabonye umwunganizi nawe akaba yaragiye kubona nta rungu afite kimwe n'uko inyamaswa zari zimaze kuremwa nta rungu zari zifite rero ni nayo mpamvu Adamu n'uriya muvugo yavuze cyangwa se kiriya gisigo yakoresheje nazitwa umugore ni igufa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo kiriya gisigo yatambukije kigaragaza ibyishimo byari biri muri Adamu murakoze cyane ni muri ubwo buryo n'inshuti bavandimwe mudukurikiye kuri Malayika on TV dukeneye kugira ngo dusubire mu irema kugira ngo tubashe kubona inkomoko nziza y'umuryango inkomoko rero nziza y'umuryango ni ku Mana ishobora byose amen rwose reka turebe rero abagize umuryango cyane ko twari twagiye tubigarukaho aha tubafite igitabo cyitwa ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe ni kuri page ya 15 arabatubwiye ngo iyo dutekereje ku muryango twibuka ababyeyi bacu basaza bacu bashiki bacu basogokuru na banyogokuru ba masenge babyara bacu abo twashakanye ndetse n'abana urumva harimo abantu benshi cyane ariko hari n'abandi bantu badasanzwe rimwe na rimwe inshuti zacu magara tuzifata nk'abo mu muryango kubera icya mbere twabyirukanye mu itorero rimwe
cyangwa ku gasozi kamwe cyangwa umudugudu umwe hanyuma dukomoka dushobora kuba dukomoka mu mujyi umwe cyangwa mu gihugu kimwe ibi nabyo bigatuma uyu muntu yaba ari umwe mu bagize umuryango wacu hari uburyo buri wese aba yarakiriye mugenzi we cyangwa tukaba duhujwe mu buryo bwihariye hari ibintu byinshi bishobora kuduhuza kandi tukaba dusangiye indangagaciro zimwe intego cyangwa dufitanye ubucuti bukomeye abana none inshuti nanone yaba umwe mu bagize umuryango nyuma ya yamasano dusa n'abasanzwe bamenyereye burya uziko ushobora kugira inshuti ikamenya ibyo mu nzu yanyu kimwe n'umuvandimwe muvukana mu maraso cyane rwose birashoboka aba rero nabo nabagize umuryango ntabwo umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore n'abana gusa ahubwo n'inshuti nazo ni zimwe mu bagize iki mu bagize wa muryango yego rwose bakomeje batubwira ngo ibishobora kuza mu ntekerezo zacu giye dutekereje ku muryango ni amasura y'abantu twibuka byanze bikunze urumva ko umuryango ni ba bantu bakuba hafi impagarike yabo impumuro cyangwa ibiganiro ahantu hiherereye cyangwa mu ruhame inzu imijyi cyangwa inkengero zawo zituwe mu kajagari isambu cyangwa umudugudu urusengero cyangwa ishuri igikoni n'ibyo kurya umuryango ni bya bintu dushobora kuba ni ba bantu na bya bintu dushobora gutekerezaho bigenda biduhuza mu buzima bwacu bwa buri munsi rero umuryango uragutse urenga umugabo n'umugore ugahita ugenda ukinjira mu bantu benshi bakomeye cyane ariko bakuba hafi mu buzima bwa buri munsi yego turakoze cyane nanone tugiye gukomereza mu gitabo cyitwa ibyo Abadiventisi umunsi wa karindwi bizera amahame 28 yo kuri kwa bibiliya ihame rya 23 rivuga ngo ubukwe n'umuryango bavuzemo amagambo akomeye icyo mu muryango ari cyo baratubwiye ngo mu muryango niho abantu niho hantu hambere Imana ihera igarura ishusho yayo mu bagabo n'abagore yego Imana niho ihera igarura ishusho yayo birumvikana inyuze ku mugabo cyangwa se inyuze ku mugore birumvikana babandi bagize wa muryango cyane ko burya niho batware b'umuryango nyuma yuko tubona ko umugabo ari umutware ariko umugore aba ari umujyanama burya umugore afite umwanya mwiza hari igihe abantu uyu mwanya bawutesha agaciro ariko ibyanditswe byera muri iri hame ntabwo turi bisome byose ni menshi ariko batubwiye yuko umugore hari izina ahuriyeho n'Imana umugore yitwa umuremyi w'imico yaburugo umuremyi w'imico yabiki yaburugo uwiteka imana uwiteka uhoraho nawe yitwa umuremyi w'ibintu byose birumvikana iri jambo umuremyi barihuri umugore arihuriyeho n'imana rumva imana itaramuhaye agaciro hari igihe abantu batumva ako gaciro ndetse umugore ari igihe mugereranya nk'umujyanama nk'abajyanama cyangwa nk'umujyanama wa perezida ntabwo nagize amahirwe wenda yo kubimenya ariko twumva abajyanama b'igihugu cyangwa b'umwami b'abaperezida cyangwa b'umwami ntekereze ko uyu mwami cyangwa umuperezida aramutse afite abajyanama babi igihugu ntabwo cyatera imbere ntibishoboka ariko afite abajyanama beza igihugu cyatera imbere havuga ntiburya ibyemezo umwami ashobora gufata cyangwa perezida byaba bishingira ku bajyanama aba agenje gute aba afite rero uyu ni umwanya ukomeye cyane buriya se mu rundi tubirebeye nanone mu yindi shusho ubwo wasanga abajyanama atariho bayobora ubundi nibo babayoboye niba inama bashobora gutanga zishobora kwangiriza igihugu cyangwa se zikacyubaka abajyanama biragaragara ko umwanya bafite urahagije kandi n'uw'agaciro gakomeye cyane n'abayobozi mu bandi uwo niwo mwanya w'umugore rero mu nama y'imana ndetse n'umuryango imana ihabwa icyubahiro buri wese akita ku cyo mugenzi we akeneye kandi bikozwe mu rukundo buri wese akwiye kwita ku cyo mugenzi we akeneye kandi bikozwe mu rukundo itegeko ry'urukundo ni itegeko rikomeye cyane ariko twasanze nari impano ya mwuka aho niho imico ya buri wese itunganirizwa ni naho ibyiyumviro by'agaciro ka buri wese bikomerezwa mu muryango nanone ni ahantu ku bw'ubuntu bw'imana amahame y'ukuri y'ubukirisitu ashyirwa mu bikorwa n'agaciro kayo kagahererekanwa mu gisekuru abantu bava ku gisekuru kimwe ndetse bakagera no ku kindi umuryango ushobora kuba ahantu h'umunezero mwinshi Imana yacu yahabwa icyubahiro amen
Nzova kuri aya magambo wigeze dusomera kuri page ya 15 y'igitabo cy'ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe. Ku page itangira 14 hari amagambo make naho bahavuze ruba ngo ukuri kuriho nuko nyuma y'Imana umuryango ni itsinda rikomeye kandi rifite akamaro karenze andi rituma twumva dutekanye dutuje kandi dususurutse. Umuryango nyuma y'Imana umuryango ni irindi tsinda rikomeye kandi rifite akamaro karenze andi ubwo nandi matsinda yose ashobora kubarizwamo irindi tsinda waba wakwishimira hose ikintu Imana yakoze irifuza ko umuryango riba itsinda rya mbere nyuma y'uko dushobora kwishimira mu Mana. Imana irifuza ko irindi tsinda rya kabiri twakwishimiramo ni ukwishimira mu muryango. Rero hepfo bahise banandikaruba ngo ntabwo umuryango wapfuye kubaho kubw'impanuka. Niba umuryango utarabaye kubw'impanuka ni iki cyatuma tudashakisha impamvu zose zatuma buri muntu abona mugenzi we nk'uw'agaciro byatuma wa munezera Imana yashakaga igihe yifuzaga kugira ngo iremo umuryango ubaho byari bikwiriye cyane rwose nk'uko dushobora gushakashaka ibindi bishobora kudufasha mu buzima bwa Gikristo kugira ngo tuzashobore kugera mu bwami bw'Imana ntabwo ingingo twayirengagiza kuko ni ingingo ikomeye. Niba iri tsinda ryitwa umuryango ari itsinda rikomeye kurusha andi matsinda yose kandi akaba ari icyifuzwa twari dukwiye kuba dukeneye kurusha ibindi byose byari bikwiye no kuba byiza ko dukora ubushakashatsi ndetse bwimbitse kugira ngo tumenye uburyo iri tsinda rishobora kutubera umugisha aho kutubera umuvumo cyane rwose. Nicyo kintu cyari gikwiriye. Hano hari amagambo wenda turaza kureba uburyo twabivugaho kuko kubyagenda kose umugambi Imana yari ifite twamaze kubona kuko byari ibyishimo by'umuryango Imana yari ishaka. Ariko muri iki gitabo twaze dusoma kuri page ya 16 bakomeje batubwira yuko nubwo umugambi w'Imana wari umunezero ku muryango ariko twese tuzi yuko kugeza umunsi wa none ibintu bitagenda neza. Ni ibintu bitagenda neza biterwa n'iki? Tuzi uko byagenze igihe Satani yari amaze kugaruka kuboneka ku isi yatumye umuryango usa naho ucitsemo kabiri by'umwihariko Adamu nyuma yo gucumbura duhita tubona urupfu rwa Abeli rutewe na mukuru we Kayini. Bivuze ngo rero birashoboka yuko nubwo umunezero ari Imana yifurizaga abantu ariko uyu munsi siko turi kubibona. None uyu muryango tuzawubamo dute? Kandi bigaragara yuko hari inkomyi zaje kuboneka nyuma y'iki Imana n'igihe cy'ikifuzo cy'Imana. Ni ikintu nacyo ndatwaza kugarukaho kugira ngo nabyo tubiganire tumenye icyo dushobora kuba twakora. Urakoze cyane. Nta kintu icyaha kitangije kandi kubera ko icyaha cyangije buri bintu byose bigaragara ko buri hame ryose ryiza ry'Imana ryagabweho igitero. Yego. Buri hame ryose ryagombaga gufasha umuntu kugira ngo agirane n'Imana umushyikirano uhamye ryarangijwe. Ibi twongera kubibona mu itangiriro mu gice cyawo cya gatatu duhere ku murongo wa 8 ndasoma nihuta haravuga ngo Imana ihana inzoka na Adamu na Eva. Murongo wa 8 kugeza hepfo baratubwira ngo bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri yango by'umafi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri yango bye amaso y'Uwiteka Imana. Ikibazo gitangiye kuvuka ntabwo bari basanzwe bihisha Imana ariko kubera ko icyaha kidutandukanya n'Imana bumvise imirindi yayo barihisha. Sinzi impamvu mbere hose batumvaga imirindi ariko bamaze kugira iki kibazo bumva imirindi. Ubu bwa mbere tubona urupfu hagati y'umuntu n'Imana. Imana yarabwiye ngo ni mugikoraho no gupfa muzagenza gute? Muzapfa. Hari igihe abantu bibwira yuko bwa mbere ari urupfu rw'ibigaragara. Oya, gukatwa k'umushyikirano wari hagati y'umuntu n'Imana komaze kubaho ni ukuvuga ngo urupfu rwari rubonetse. Barakomeje murongo wa 9. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe? Arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. 11 iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uyu murongo nawo ni umurongo umwe mu mirongo ikomeye. Ntabwo ntekereza ko Imana yifuza gushyira abantu bayo mu rukiko ariko kubera icyaha byatumye urukiko rubaho. Uru ni urukiko. Uru rukiko ibibazo biratangiye mu gihe bazaga bakishima ntekereza bakidagadura ku birenge by'Imana
cyangwa mu maguru yayo nk'umwana n'umubyeyi ubarihishe kandi kubera icyaha cyari cyamaze kuvuka bishe itegeko urubanza rwabayeho ibibazo biratangira murongo wa 12 uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya wa mugabo mukanyitwe tumaze gusoma avuze ngo iri ni igufa ryo magufa yanjye ntakarako mu mara yanjye azitwa umugore kuko yankuwemo uyu ni uhindukiye ngo mana ima imubajije bya bibazo mu rukiko arangije aravuga ngo umugore wampaye niwe wanzaniye kuri izo mbuto hanyuma nanjye ngenza gute ndazirya iki nicyo gituma nihisha ntari kuboneka mu maso yawe ngaho ikibazo cyatangiriye ngira ngo ni naho kugeza na n'ubu abantu benshi bakomeza kuba bari buri wese abona ikibazo nka mugenzi we n'ikibazo aho kugira ngo abone mugenzi we n'igisubizo urakoze cyane tukimara kubona aya magambo umaze kudusomera hari ikintu dukwiriye kuzirikana mwebwe abadukurikiye ndetse natwe ubwacu turimo kuganira tukababwire yuko bikimara kugenda kuri uyu munsi wa none Imana ifite ikibazo gikomeye cyane ku miryango y'iki gihe aho umuntu amara gushyingirwa yamara kugira amahirwe yo kugira umufasha abonye bikarangira atangiye gutekereza yuko yihenze burya ubugiye kugwabiza umugambi w'Imana sinakimana yifuza irifuza ko niba wanagize amahirwe ukaba wabonye n'uwo mugore mufate nk'uw'agaciro mu maso yawe kandi mufate nk'uw'ingenzi n'igihe habayeho gukosa wimufata nk'umuntu nk'aho wibeshye igihe warambagizaga cyangwa se igihe wemeraga gushyingiranwa n'uwo muntu kugira ngo byere kugaruka ngo byongere gusubira muri Edeni twongere kumira uko Adamu yabaye kandi icyo nicyo Imana yifuza gukemura rwose rero bakomeje batubwira yuko hari impamvu nyinshi ziri gutuma mu muryango abantu batumvikana impamvu ya mbere ishobora kuba yaturuka ku kutabyara wajya gusagasanga ntago mugize amahirwe kubona rwa rubyaro bikaba impamvu ishobora gutuma abantu batandukana icyo ni kimwe none kutumvikana gushobora kuboneka biturutse ku mugabo bishobora kuboneka biturutse ku mugore bishobora no kuboneka biturutse kuri rwa rubyaro twitaga rw'umugisha nabyo bikarangira neza batumye tutumvikana kandi umuryango kubera ko twamaze kubona ko wagutse bishobora no guturuka hirya ariko bikaza bigendere gusenya umuryango nyirizina wa wundi twamaze kubona rero ibyo bintu byose kubera kuba biri kuba mu buryo twebwe tutari twiteze bishobora kurangira n'Imana yacu twishidikanije ariko si wo mugambi w'Imana urakoze cyane umugambi w'Imana wari kugira umuryango mwiza kandi umuryango wishimye cyane rwose muri amagambo tweze dusoma aboneka mu byo twizera muri rya hame rya 23 rivuga ngo ubukwe n'umuryango baratubwiye ngo ariko ushobora kuba uyu n'umuryango n'ahantu h'ikinamico y'ibikomere ndetse n'iterabwoba mu buryo bukomeye aho abantu bwose bashobora kuzahavana ibikomere bitazakira mu buzima bwabo ariko ntabwo ari umugambi w'Imana nshuti bavandimwe ni cya kibazo twavuze uburyo icya kimaze kwinjira mu isi Satani yagabye igitero kuri buri hame ryose ryari kwiye gufasha abantu kugira ngo bagire ubuzima bwiza imibereho y'umuryango utuje yerekana amahame y'ubukirisitu kandi iyo mibereho igahishura imico y'Imana Imana ihabwa icyubahiro burya urugo kuko ryari rikwiye kuba ijuru rito cyane ko rero twabonye ibintu byose tubyitoreza no kuzama ubwami bw'Imana tubyitoreza mu muryango ariko Satani aragenda arabyangiza ku buryo umuryango usigara ari ahantu hababaje reka nsome aya magambo hanyuma ugire icyo ukomeza ubivugaho ikibabaje ni uko kwigaragaza kw'iyo mibereho bisa naho bidakunda kuboneka mu ngo zacu z'iki gihe ya mibereho yari kwiye kuba yitegurirwamo ubwami bw'Imana ahubwo hakaba ahantu haba aho gutera ibikomere ndetse n'iterabwoba mu buryo bukabije niyo mpamvu bavuze ngo icyabaje ni uko kwigaragaza kw'iyo mibereho bisa naho bidakunda kuboneka mu ngo zacu z'iki gihe ibi ari amambu imiryango myinshi iha agaciro ibi ni ibikora kandi ku miryango ibitekerezo n'ibyifuzo by'umutima wa kimuntu umutima wa kimuntu rero ibiwuranga ni iki ni ukwikunda impaka kwigomeka ubushyamirane uburakari amagambo adakwiriye Paul avuze ngo amagambo abishye ndetse n'ubugome uko biri kose iyo mico ntabwo yari igize umwanya muri gahunda y'Imana yo kwikubitiro niyo mpamvu Yesu igihe amubazaga ku kibazo cy'iby'imiryango muri Matayo 19 umurongo wa 8 yaravuze ngo ariko uhereye mbere na mbere ntabwo byari bimeze bityo abantu umugabo n'umugore bari bumvikana
icyakije mu isirero kirabyangiza kandi muri iki gihe abantu baha umwanya ndetse n'agaciro ibitekerezo bya kimuntu byo kwikunda impaka kwigomeka ishyari uburakari ndetse n'ibindi ibi rero bikaba imwe mu mpamvu ituma umuryango ubaho ariko aba ari umuryango ubishye ku buryo umuntu ashobora kuwugeramo akifuza kuba yakwirukanka agashaka ahandi yabo murakoze cyane hano mfite igitabo kiri imbere yanjye cyitwa urugo ruhumura ni igitabo cy'umupasiteri bita Nsabihoraho Zakari ni igitabo yanditse kandi gishobora kuza kudufasha mu byerekeranye ni gahunda cyangwa se n'iki cyigisho turimo kwiga hari amagambo ari kuri page ya gatanu harimo amagambo akomeye cyane dushobora guhereza agaciro ni amagambo ari kuri buriro bagaragaza uburyo kino no wa muryango warumaze kutubwira wamaze kwangirika none igishobora kuba cyagaragara hari amagambo yavuze ngo umuntu ashobora kuba atari mugufi maraza kumva impamvu nyavuze ntabe muremure akaba aringaniye siko bimeze se none ikindi ashobora kutaba inzobe ntabe igikara akaba ari imibiri yombi nabyo nibyo ashobora kutaba umuzungu ntabe n'umwirabura akaba ari umwarabu cyangwa imvange ashobora kutaba umukire ntabe umukene akaba aciriritse mu mutungo ariko mu bubatse ingo ntibishoboka ko wagira urugo rutari rwiza ntirube na rubi nyuma y'uko icyaha kimaze kutuzira nyuma y'uko icyaha kimaze kutwangiriza ku rwego rukomeye nta rugo rwo hagati rubaho iyo urugo rutari rwiza urugo ruba ari rubi muvandimwe niyo mpamvu ukwiriye kwisuzuma neza ukareba mu muryango wawe wubatse ukareba uko ibintu bihagaze niba utari nyirabayazana w'ibibazo bivuka mu muryango wawe yarakomeje navuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga azi neza ko igihe cyose agitwaye azahura n'amakorosi abiri gusa niyo azazenguruka niyo yazenguruka isi nta rya gatatu azahura naryo azakata yerekera iburyo cyangwa akaterekera ibumoso arakomeza gushimangira yuko mu byerekeranye n'iby'umuryango rwose nta rugo ruri hagati na hagati ruba ruriho no mu miryango naho nuko ingo ni ebyiri gusa nta rwa gatatu rubaho habaho urugo ruhumura ndetse n'impumuro yarwo igakwira mu baturanyi ikanakomereza kure yarwo hakabaho n'urugo runuka kandi umunuko warwo ukagera mu baturanyi barwo ukanakomereza kure yarwo waba se uzi impamvu urugo rwo hagati na hagati rudashobora kubaho igisubizo yaragitanze yaravuze ngo nuko mu ntambara iri hagati y'icyiza n'ikibi uwo mwanya utabaho nawo ubwo ni umwanya wo hagati uhitamo icyiza gihagarariwe na Kristo cyangwa ikibi gihagarariwe na Satani ubwo kandi ukaba winjiye mu ntambara bivuze ngo nta rugo rwo hagati rubaho dukeneye kwitegereza ukareba mugabo wubatse mugore wubatse cyangwa se wenda n'urubyiruko ruri kudukurikira tukareba niba tutari ba nyirabayazana b'ibibazo byaba bivuka mu miryango iwacu ndatekereza yuko niba urugo wiyakise urugo ruhumura bivuze ngo niba hari urugo ruhumura haba hari n'urugo runuka turebe niba rwa rugo bamaze kudusomera rushobora kuba ari urw'ibikomere gusa gukomeretsanya kubwirana amagambo abishye niba atari twebwe tuba ba nyirabayazana ibyo ngibyo turebe yuko umuryango Imana ashatse gushyira ku isi twawusigasira murakoze urakoze cyane muri igitabo twavuze cyitwa ibyiringiro by'umuryango muri iyi minsi kuri paji ya 16 baratubwiye ngo nubwo hari umugambi w'Imana ugamije umunezero w'umuryango twese tuzi ko ibintu iteka bitagiye bigenda neza nk'uko byari bikwiriye inshuro nyinshi abagabo n'abagore babo ntibumvikana kubana ko bashakanye kwari kugenewe kubaho kugeza umwe mu bashakanye apfuye ubu akenshi kurangirira mu gutandukana cyangwa se umubano wabo ukarangira bataranabyarana bagatandukana ibaze kugira ngo abantu batangire kubonana ingeso zituma batandukana batari banabyarana aba ari ikibazo gikomeye ariko rimwe na rimwe nabyo bishobora guterwa n'izindi mpamvu abantu ari igihe bashobora kwinjira mu ngo batazi ibyo bagiye gukora twavuga ko ari basa naho bahubukiye icyo gikorwa hari n'abandi bagerageza kwitwaza iby'imitungo aho kugira ngo asabe
urugo ruzamubera ruzima abo akaba yitekerereza ku mitungo ndetse n'ibindi n'ibindi kandi ibyo bigateza umubabaro mwinshi ababyeyi n'abana babo kenshi bararakaranya ababyeyi bumva basuzuguwe mu gihe abana bo bategekwa cyangwa bagatereranwa n'abagombye kubitaho bene ibyo bibaho kenshi biteza urujijo bitewe n'uko ibyo twari twiteze ko bizatuzanira umunezero gususurukirwa n'umutekano byabaye ibihabanye n'ibyo ku bantu benshi muri iyi si yacu y'iki gihe ahari ibyo bikaba ariko biri ku muntu uri gusoma iki gitabo cyangwa se arimo kutwumva muri aka kanya urugo rwose rukaba rwaramaze kumubihira ariko uzi kugira ngo abantu batandukane batanamaranye n'iminsi uzi kugira ngo abantu batandukane uzwe n'abatandukana bafite n'abana basore ndetse n'inkumi ndetse bashobora no gushyingirana satani nta nadashobora kwinjirira ariko dukeneye kuba maso cyane rwose kuri iryo jambo uvuze ngo dukeneye kuba maso hari amagambo ari muri iki gitabo nari maze gusoma kitwa urugo ruhumura n'undi kuri paji ya gatandatu baravuze ngo ushaka urugo ruhumura agomba kugira ingamba agenderaho za buri munsi mbese kwa kundi uwogosha ubwanwa abigenza ahorana urwembe kandi buri gitondo akirebera mu ndorerwamo kugira ngo amenye ko butarengeranye muri uku kwezi urugo rwanyu rushobora kuba ruhumura ndetse ubuhamya bwiza bw'imibanire yanyu bukamamara mu baturanyi nk'icyitegererezo abubatse bakwiriye gukurikiza ariko mu mezi atatu akurikiyeho urugo rwanyu rukanukishwa n'imibanire mibi irubonetsemo bivuze ngo ntabwo dukwiriye kwitega ibyiza gusa mu ngo zacu igihe twamaze kubaka urugo dukwiriye kuzirikana yuko kugira ngo ngire urugo rwiza ugire urugo rwiza aho dukurikiye nuko hagomba kugira ingamba zifatwa kandi izo ngamba akaba atari izo kwitegereza ikibi kuri mugenzi wawe gusa akaba ari n'ingamba zo kwitegereza ibyiza kuri mugenzi wawe burya Ellen White hari amagambo yavuze akomeye cyane muri iki gitabo cy'inamaze igirwa itorero avuga ngo igihe cyose ugiye gufatanywa na mugenzi wawe ntabwo ukwiriye guhanga amaso ibiba akora gusa ahubwo yavuze ibanga rikomeye avuga ngo buri umwe wese akwiriye gufata agashaka imva akwiriye gushyiramo amafuti ya mugenzi we guhambamo amafuti ya mugenzi we ibyo bintu nituyashyingura amafuti twayashyinguye bivuze ngo ku isi tuzasigara n'ibyiza aribyo twitegereza ntacyo tuzapfa ku bituma imiryango ishobora kuba ikibazo abakomeje batubwira ngo none wasobanura ko imibanire mu muryango wawe iteye ite mbese mu muryango wawe hari amahoro no kumva abantu banyuzwe buri munsi cyangwa ubuzima bwo mu muryango wawe bumeze nk'intambara y'abagenzi barwanira mu nzira uri kugerageza kuvamo cyangwa se ukaba uri kugerageza uko warokoka iyo ntambara buri munsi yego hari umwigisha umwigeze atwigisha aratubwira ngo urugo warugereranya n'umudugudu ariko uyu mudugudu ukaba ugoswe n'ingabo abari mu mudugudu bakaba bashaka kuwusohokamo ariko abari hanze nabo bashaka kwinjira muri uyu mudugudu aba ari ikibazo gikomeye cyane rimwe na rimwe hari igihe abantu bagera mu ngo bikababera intambara ku buryo bifuza bakavuga ngo icyansubiza ubukumi ntabwo nazongera gushaka cyansubiza ubusore nkongera nkaba umusore ntabwo nakongera gushaka mbese aho hari inshuti muvandimwe ntabwo ari bwo buryo urugo rwawe rwaba ruriho muri iyi minsi ndetse n'ubu urimo udukurikiye ukaba wumva umeze nk'aho uri mu mudugudu ugoswe n'ingabo ukaba wifuza kuwusohokamo imana itubere hafi kandi tugirire neza kugira ngo ingo zacu zibe ahantu hakwishimirwa hatari ahantu umuntu yakwifuza guhunga mbese utekereza ko uri gutera imbere mu rugendo ufite rwo gushaka kugira umuryango ukomeye kandi umeze neza cyangwa urumva urakaye ufite ipfunwe umujinya kandi umunsi wose uhita ukumva urushaho kuba uko umunsi urushaho guhita ukumva nawe urushaho kuba impezamajyo ni ikibazo gikomeye cyane ukumva nta hepfo nta haruguru ukumva urashaka gutorongera ariko utazi iyo utorongera siko hari abagabo benshi bata ingo batagiye kuzihahira ahubwo ari uko byabacanze
kumva ngo ari bunaka abandi bari bunaka ntago tuvuze ko abagenda bose babagiye ko bahunze ingo ariko ingo nyinshi hari gihe abantu bazivamo abantu bakibwira yuko bagiye kuzishakira ubuzima nyamara izo ngo barazihunze wa muntu urimo kutwumva nyabuna gerageza urebe mbese niba waravuye mu rugo rwa niki cyagukuyemo niba uri umugore cyangwa uri umugabo mbese wagiye guhahira urugo koko cyangwa se wararuhunze niba wararuhunze igisubizo kiri ku mana urugo rwakongera rukaba ruzima yego yego urakoze cyane ntago abantu bakwiriye no kongera kwibagirwa impamvu ituma izi ngo zacu cyangwa se ingo dukomokamo zibambi uyu mugabo yakomeje tubwira ngo dutuye mu isi icumbikiye imyuka mibi y'abadayimoni hamwe na satani ubayobora mu kuryanisha imiryango ngiyi impamvu nyamukuru ituma imiryango yacu ihura n'ibyo bibazo byose ducumbikiye mu bikurikirane dutuye mu isi icumbikiye imyuka mibi cyo ni kimwe kandi y'abadayimoni hamwe na satani ubayobora mu kuryanisha imiryango burya n'ujya kubona ukabona we hagati yawe n'umwashakanye cyangwa se ukabona abana babaye ikibazo jya uzirikana yuko isi dutuyeho niko iteye ahubwo utangire kwiga izindi ngamba wakoresha ngo uyu nyirabayazana uhora ashaka gusekuranya imitwe y'abashakanye ibi rero bituma kubaka urugo bimera nko kugenda hejuru y'amagi iri jambo ryumvikana yameneka sinzi buri rugendo rwo hejuru y'amagi ntabwo nzi umuntu wari warukora ngo mbese bisa naho ari ibintu bidashoboka icyakora haragaragaza ubwitonzi kuko ntiwagendera hejuru y'amagi ngo ugende wiruka none arava ngo ibi bintu nibyo bituma kubaka urugo bimera nko kugendera hejuru y'amagi kuko iyo utayamennye yo arakunyereza ukaba wakwikubita hasi ubanje umutwe w'inyuma iyo niyo mpanuka mbi yo gutwara yagutwara ubuzima dusaba uwiteka aduha ubwenge n'ubuhanga bwo kubaka ingo zihumura zimeze nk'utujuru duto duteretse kuri iyi si nk'uko kuri rwose naho bitagenze bityo kugendera hejuru y'amagi wiruka utayamena arakunyereza ubundi agutera impanuka ngira ngo nta nubwo byanadusaba no kwiruka ngira ngo warishyiraho amagara amangahe ritamenetse ntayashoboka pe ntayashoboka ni ikintu gikomeye cyane kandi satani nawe yibasiye umuryango cyane ku buryo usanga ari ikintu gikomeye hari igihe kimwe twagiye gushyingira ahantu ku murenge hari abasore bageze muri bane n'inkumi birumvikana bari bagiye gushyingirwa ariko ishusho yahagaragaye yari ishusho navuga ko itari ishusho inejeje abahungu muri rusange bananiwe gusoma ibyo gitifu aba ari kubabwira cyangwa kubisubiramo kubera ko batari bazi gusoma bari bazi gusoma nanjye icyo kibazo narakibajije aba bantu ntabwo bazi gusoma nkurikiranye nasanze bari bazi gusoma ndetse umwe banatubwiye yuko yari n'umudiyakoni ku itorero ry'ahantu runaka ariko bananiwe gusoma pe ndanye nabaza nti ikibazo ni ikihe ni iki gituma aba bantu batari gushobora gusoma cyangwa ngo basubire mu byo executive arimo kubabwira yego barangije umwe mu babyeyi nabajije banasengana n'uwo nabonaga byari bikabije cyane yarambwiye ngo uriya muntu azi gusoma ariko hari ikibazo muri iyi minsi iyo abantu bagiye gushaka bumva ko bagiye kwihambiraho ibisasu noneho naho amategeko yaziye avuga ati buriya tugiye kubana ariko ejo n'ejo bundi turatandukana tugabane imitungo ngaho nshuti muvandimwe reba uru rugo rutangiye muri ubu buryo umuntu akaba azi ko yihambiriyeho igisasu ku munsi wa mbere agiye kubanaho na mugenzi we mbese umunezero wazaturuka hehe ibi nta kindi kibitera umaze kudusomera ngo turi mu isi yatewe n'abadayimoni ndetse na satani ubwe niyo mpamvu n'iki kintu cyari kigiye kutunezeza cyabaye kibi kuri uru rwego biratangaje rwose yego aha hari ubushakashatsi bwakozwe ku bintu bigenda bisenya umuryango ndagerageza kugira ibyo nsomamo kanya ndibuze kuguha akanya ariko hari igihe twibwira ngo ibintu bisenya imiryango ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bidasanzwe rimwe na rimwe unabajije abantu bakubwira ngo ni iki cyasenya umuryango mu buryo bwihuse bagusubiza ngo ni ubusambanyi ariko
hari nibindi bititabgaho ugasanga bisenye umuryango rwose icya mbere batubwiyemo kurenzaho abakuru bagiye bakunda kuvuga ngo murenzaho wera ibijumba baravuga ngo hari ubwo uwo mwashakanye akora ikintu ukumva ntago kigushimishije ariko ntushake kubimwereka ukabyirengagiza ariko imbere mu mutima washize cyangwa se washengutse bishoboka no kuba ku kintu yagusabiye imbabazi ugapfa kuzimuha kugira ngo ubuzima bukomeze kurenzaho ni ikintu kibi n'ubundi aba azongera agakora ikosa ukazura akari karaboze cyangwa se ukazura bya bindi witaga ko byari byarashize burya kurenzaho ntago ari byiza niba mugenzi wawe yagukoshereje mubwira ikosa yagukoshereje kandi niba asabye imbabazi we gupfa kuzitanga banza utekereze ku mbabazi ugiye gutanga uzitange uzivanye ku mutima ko nuzitanga kugira ngo musango amahoro aboneke niho ngera ku bikindi uzavuga atariko nawe urakabije kurenzaho ntabwo ari ikintu cyiza icya kabiri ni ukudaha agaciro uwo mwashakanye nkumva nankwiye gukora uko numva ibintu muri ubwo buryo baratubwiye ngo uwo mwashakanye akeneye kumva ko umukunda kugira ngo umenye ko kugira ngo amenye ko akunzwe nanone bizaterwa n'ururimi uzakoresha mumubwira ko umukunda ko hari igihe ibyo uburyo ngiye nakoresha atari bwo buryo wishimira ariko umuja w'imana muri iki gitabo cyitwa inama zigirirwa itorero yaravuze ngo burya muri cya gihe abantu babanye mu mwaka wa mbere aba ari igihe cyo kumenya ibyo mugenzi wawe akunda n'ibyo adakunda aba ari igihe nanone abantu bakwiye kubaka mbese n'umwaka ukwiye kuba uzaba urufatiro rw'ibihe ibindi bihe bizazira ni ukuvuga ngo uzanamenyamo n'uburyo ukwiye gukoreshamo umubwira ko ugenza gute umukunda hari ubwo usanga yerekwa ko akunzwe ari uko abibwiwe mu magambo cyangwa se ukamukorera ikintu runaka akunda ndetse n'ibindi aha rero uba usabwa kumenya ururimi uwo mwashakanye ashobora kumvamo yuko akunzwe muri bwa buryo bwo kwigana haba mu kurambagizanya cyangwa se n'umwaka wa mbere abantu babanye ngo barakomeje batubwira ngo kuko ukurikije uko wowe wifuzamo ibintu cyangwa ukundamo ibintu ushobora gusanga atari bwo buryo mugenzi wawe yumvamo ibintu cyangwa se akundamo ibintu ingingo ya gatatu baratubwiye ngo kubeshyanya mu tuntu duto iki ni ikintu gikomeye cyane mu gusenya umuryango hari nasoma iyi ngingo hari ubuhamya nigeze numva ntabwo nabibonye cyakora narabwumvise umugore yakundaga kubeshya umugabo we cyane umunsi umwe ngo aza kumuhamagara umugabo ahamagara umugore ati uri hehe arangije aramubwira ngo ndahanaha hafi muri karitsiye aho ngaho nyuma yaho naho umugore yari yagiye gusohoka n'abandi babacuti yagiye gutembera mbese muri make arangije baza kugira ibyago bakora impanuka bakoze impanuka wa mugore mu bapfuye nawe yabayemo mu gihe rero aba bari baje gutwara imirambo kimwe no kureba inkomere hanyuma baza kugwa kuri telefone yari afite bareba nimero yahamagaye ya nyuma barayihamagara barangije baramubwira ati se urunaka uramuzi tituri ndamuzi mupfana iki ni umugore wanjye ubu tuvugana araha n'aha uze gushaka umurambo w'umugore wawe mu bitaro ibi n'ibi umugabo yaguye mu kantu mu gihe yari azi ko umugore we ari muri karitsiye iki ni ikintu gikomeye cyane rero baratubwiye ngo urugo rwubakiye ku kinyoma uko byagenda kose rurasenyuka cyangwa se mukabana nabi hari utuntu duto ubeshya uwo mwashakanye ukumva ko nta kibazo kibirimo nyamara amaherezo bikazaza cyangwa se bikazaba bibi urugero batubwiyemo hari guhishanya umutungo burya umutungo uri mu bintu bisenya ingo cyane kubeshya gahunda ugiyemo nyamara ugiye mu yindi ari narwo runo rugero maze gutanga ibi byose biri mu bintu bisenya umuryango ntekereza yuko ari cyo nawe wari kongeraho mbere yuko nkomeza birumvikana ku rwego rukomeye wenda niba wari ukibikomeje wabikomeza kuko njye icyo ndibuze kugarukaho ni impamvu ishobora gutuma wenda wa muryango hejuru y'uko ibingibi byamaze kurebwa iki ishobora gutuma wa muryango wubakika ntube wasenyuka urakoze cyane ingingo ya kane ni ukujya
ni ukugerageza gushaka muri mugenzi wawe ibiruta ibyo wowe umuha. Kugerageza gushaka muri mugenzi wawe ibiruta ibyo wowe umuha. Nibuka hari amagambo twize mu ryigisho ryavugaga umuryango, ngira ngo muri iyi minsi umuryango, ibyiringiro by'umuryango, urumva narya ariko ryitwaga. Ravuze ngo hari igihe abantu bashaka muri bagenzi babo imico imeze nk'iy'abamarayika kandi iyo mico batayifite. Ko ni ugusaba ibirenze kandi ntabwo wabibona. Baratubwiye ngo hagati y'abashakanye hagomba kuba ubwuzuzanye ku buryo ibyo usaba mugenzi wawe bitaruta ibyo wowe umuha. Yego. Ibyo nsaba mugenzi wanjye ntabwo byari kwiye kuruta ibyo jyewe muha. Barakomeje, aha ntabwo turi kuvuga mu buryo bw'umutungo, nubwo byaba byiza buri wese afite icyo yaba yinjiza mu rugo. Icyo twibandaho cyane ni uburyo bwo kwitanaho, uburyo nshobora kwita kuri mugenzi wawe ntategereje ko we anyitaho. Urugero, ushobora kuvuga uti uwo tubana cyangwa uwo twashakanye ntabwo ajya anyitaho, ntabwo ampamagara, ntabwo ambaza uko niriwe, niyo ngeze mu rugo ntabwo ansuhuza ngo ambaze uko byagenze. Ariko ikibazo ni iki ngiki, wowe urabimukorera? Niki umuntu akwiye kwibaza? Niba ujya umuhamagara, niba ujya umubaza uburyo yiriwe waba umusanze mu rugo cyangwa se nawe ari umusanzemo. Impamvu Yesu muri Matayo icya 7 umurongo wa 12 yatubwiye ngo ibyo wifuza ko mugenzi wagukorera aba ari byo nawe ugenza gute kumukorera. Ntabwo dukwiye gukora urutonde rw'ibyo bagenzi bacu bakwiye kuzuza, ahubwo dukwiye gukora urutonde rw'ibyo njyewe nkwiye kuzuza kuri mugenzi wanjye. Ibirenze ibyo ngibyo ntabwo nshobora kubona ibyo nifuza mu gihe njyewe ntabyo ngenza gute, ntabyo ntanga. Ingingo ya 5 ni kudashaka kubana. Hari igihe abantu bazinukanwa ku buryo buri muntu yumva mugenzi we atakimushimishije. Hano baravuze kudashaka guhinduka, mumbabarire, kudashaka guhinduka. Hari imico mibi abantu bagira bakaba banabimenya, ariko ugasanga nta mbaraga ashyira mu guhinduka. Yego. Amafuti y'umugabo ni bwo buryo bwe, ngira ngo uwo mugana abantu bakunda kuwukoresha ariko ntabwo ari byiza. Wenda ku bantu bazi Imana ntabwo akwiye kuvuga ngo amafuti y'umugabo ni bwo buryo bwe, ahubwo mu gihe cyose umenye amafuti yawe ukwiye kuyihana. Ube umugore, ube umugabo, gusaba imbabazi ntawe bitesha agaciro. Ni byiza ko mu gihe cyose wimenyaho ikosa ribangamira uwo mwashakanye ugerageza guhinduka, nubwo byaba bigaragara ko byaba bigoye, ariko guhinduka ku bana b'Imana birashoboka. Birashoboka rwose. Ingingo ya 6 ni uguhora ubwira mugenzi wawe amafuti ye ntaho nta byiza akora. Iyi nayo ni ingorane ikomeye cyane. Ntabwo ari byiza guhora dushaka urutonde rw'iyo bagenzi bacu badukorera. Wari wabigarutse uvuga ngo ahubwo buri wese arakwiye kugira imva ihamba amafuti ya mugenzi we. Kandi ukimara kumenya yuko nawe hari amafuti wakora, ushobora kumva impamvu y'amafuti mugenzi wawe yagenje gute yakoze. Uyu munsi yaba we, ariko ejo bikaba nde? Bikaba jyewe. Ingingo ya 7, kutagira umwanya wo kuganira. Irakomeye. Iyi ni ingingo ikomeye cyane. Kutagira igihe cyo kuganira, mwanditsi yaratubwiye ngo ni ukugerageza gukora umutobe w'amatunda kandi udafite amatunda. Ya matunda yakora wa mutobe. Umutobe w'inzabibu ariko udafite inzabibu. Umutobe waboneka? Ntibishoboka. Byaba ari ibikwangari cyangwa se ibiyoga by'ibikorano cyangwa ibitobe by'ibikorano, ni ukubinywa bikakwica. Bivuga ngo kugerageza kubaka urugo rwiza ariko nta biganiro bibaho, cyangwa kubura ibiganiro kindi kimwe mu bisenya umuryango. Kugerageza kubaka urugo rwiza rero utagira ibiganiro, ibi birangira umeze nk'umuntu uri gushaka umutobe w'imizabibu cyangwa w'imbuto ariko udafite za mbuto zakora wa mutobe. Ingingo ya 8 ari nayo ngingo ngiye gusorezaho, ni ukudakura mu bitekerezo. Kudakura mu bitekerezo, umuntu agahora yumva akiri wa wundi, akiri umwana mu mitekerereze. Ntabwo tuvuga iby'imyaka, ahubwo ni mu buryo bw'intekerezo. Niba umuntu atagerageje gutera imbere mu rugo,
ngo agerageze gutekereza uburyo urugo rwe rushobora gutera imbere mu buryo bwo kurusigasira byanga bikunda ibi bizaba ikibazo ahubwo bisaba ko ibitekerezo byawe biba byarakuze kuko kubaka urugo rwiza bisaba kuba umuntu uzi kuzuza neza inshingano ze umuntu uzabasha kubana neza n'umuntu bashakanye yakosa akamenya uburyo yamukosoramo ndetse yamuhamo n'imbabazi byose bisaba kuba uri umuntu ukuze mu bitekerezo kandi uzi gufata imyanzuro iyi ni zimwe rero cy'umuvandimwe mu mpamvu zituma ingo zisenyuka ubusambanyi butarimo ubusambanyi nabwo burimo ariko ubusambanyi nibwo abantu basa naho bazi cyane ariko ibi byose iyo byirengagijwe ahubwo bishobora gukurura ya ngeso y'ubusambanyi noneho nayo bikarangira ije reka rero Imana idufashe kandi tugirire neza kugira ngo ibyasenye imiryango yacu tubimenye kandi tubirandure kuko isezerano ry'Imana rirahari mu gihe cyose tuyishingikirijeho murakoze cyane ikintu usorejeho kirakomeye kandi burya ngiye ndamutse ari ngiye kubitondekanya nge nakigira icya mbere kubura umwanya w'ibiganiro burya mu kuganira ntibyo byinshi bikemukira kandi ni naho byinshi bishobora kuba byapfira iyo rero abantu bafite umwanya wo kuganira hari ibintu byinshi bikemuka rero nkuko udusomeye ingingo nyinshi kandi zumvikana hari amagambo ari muri cya gitabo hazo dusomera mbere kuri page ya 21 bavuze utugingo tugeze kuri dutatu dushobora gutuma abantu bubatse cyangwa se bashakanye bashobora kuba bakemura ibibazo hagati ya bombi nta bibazo bikomeye cyane baje kuvuka ingingo ya mbere baravuze ngo ugomba gutuza gato aho guhita usubiza ku byo papa cyangwa mama umukobwa wawe cyangwa umuhungu wawe umugabo wawe cyangwa umugore wawe avuze banza utuze ucishe make burya gusubizanya uburakari ntago ari ibintu bikemura ibibazo ahubwo usanga ari byo byangiriza imibanire y'abashakanye niba umugore wawe akubwiye ijambo ukumvira kubabaje mu burakari bwose no kumva udatuje mu mutima wihita umusubiza nta gaciro karimo nta nubwo wenda kumusubiza ibyiza wenda Imana nidufasha hari igihe tuzatugira amahirwe yo kubigarukaho cyane kuko birasa n'ibyatangiye wenda tuzagaruka no kubyigisha byo kurambagiza n'ibiki byose ariko reka tube turi kuri ingingo yerekeranye no gusubiza umuntu kubajije ni byiza kubanza gutuza mu gihe wumva umutima wawe ubabaye kugira ngo utaza gusubiza ishobora igikomere wateza mu segonda rimwe gishobora kuba cyasenya umutima by'iteka kuko baratubwiye ngo banza utuze kandi ucishe make icya kabiri ugomba noneho gutekereza kuki ukwiriye kuvuga n'icyo udakwiriye kuvuga nyuma y'uko umaze gutuza no kwita ku cyo umugenzi wamaze kukubwira kandi ukita ku mwuka akubwiranyemo wishaka kumwereka ko ari wowe ukomeye kubera ko uri umugabo mu rugo wishaka kumwereka ko ukomeye kubera ko uri umugore mu rugo ahubwo igikwiriye ni kimwe baratubwiye ngo ugomba noneho gutekereza ko icyo ukwiriye kuvuga n'icyo udakwiriye kuvuga icya gatatu ugomba guhitamo igisubizo gitunganye ibyo bizana amahoro aho guteza intambara muri ibyo mu byo muvugaho ibyo biri mu bintu bishobora kuzana amahoro aho guteza umuvurungano mu byo muvuga bavandimwe rero icyo twababwira ni kimwe nuko igihe dufite abo tubana nabo dukwiriye kwitonda muri byinshi kuko kubaka umuryango twasanze bisaba intambara ariko atari intambara yo kurwana ahubwo intambara yo gushaka uburyo ki ibibazo byakemukamo urakoze cyane nshuti muvandimwe udukurikiye kuri Malaika on TV twegera umusozo reka twibukanye yuko kuganira byimbitse mu muryango ari ibintu ari ikintu gikemura ibintu byinshi cyane kandi iki kintu iyo gikozwe rwose kigakorwa atari uko ibibazo byavutse ahubwo abantu bakabigira akamenyero babasha gukira ingorane nyinshi zishobora gutera umuryango wawe kugira ngo wabwira abantu ikiri ku mutima wawe hanyuma tukagera ku musozo icyo ntekereza cyo hari icyo Imana yagiye ibivugaho mu gitabo cya wenda nuko umwanya tuzongera tubigarukeho kuko ndatekereza ko kiragutse ariko icyo nabwira cyo nuko muri Kristo nimwe dushobora kubakira imiryango mizima kandi ni namwe dushobora guturiza maze imiryango y'amajuru mato y'abatubwiye ku isi tukayubaka mu buryo bushoboka dushyira Imana imbere kandi muri byose no mu biduhangayikishije Imana ibinyambere ibindi byose bizagenda neza amen amagambo dusorejeho aboneka mu migani igice ni cya 15 murongo wa 16 atubwira ngo uduke turimo kuba uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara uduke turimo kuba uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara
nabwo imiryango yubakwa n'imitungo myinshi abantu ari abakire bafite ibya mirenge cyangwa bafite ibibasagutse ahubwo umuryango wakubakiye ku Uwiteka ni wo muryango waba ukomeye kandi umuryango usasa inzobe ukaganira ku bibazo bihugarije uyu muryango waba mwiza tubasabiye imigisha y'Imana ariko cyane tubasabiye imiryango irimo Uwiteka niyo ibasha gutuma mugira tugira amahoro ibasha gutuma tugira umunezero ibasha gutuma ingo zacu ziba ijuru rito izo nizo ngo tubifurije ko gusenga kwacu natwe twisabira mu izina rya Yesu amen amen Tatu wa twese turagushimye uhabwa icyubahiro. Amen. Tunejejwe n'iki gice cy'umuryango wemeye gutambutsa imbere yacu kugira ngo twongere tucyumve kandi twumve icyo dukwiriye gukora nabwo turagushimye uhabwa icyubahiro. Amen. Udufashe kubaka imiryango mizima kandi udeho kugira nyambere ubitubere umusingi w'imiryango yacu kugira ngo imiryango myiza twubaka ku isi ibari ijuru rito uhabwa icyubahiro. Tuzi kutwumvise kandi kuri twiteguye gukorana natwe mu izina rya Yesu. Amen.